Turasoma muri Samweli wa mbere ibice 15 umurongo wa mbere kugeza kwa 29. N'ahantu harera ariko turihangana. Ni Sawuli Imana imutegeka kurimbura Abamaleki. Hanyuma Samweli abwira Sawuli ati, Uwiteka yantumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isiraheli. Nuko rero ube wumvira Uwiteka mu byo avuga. Uwiteka Nyiringabo avuze ngo, nibutse ibyo Abamaleki bagiriye Abisiraheli ubwo babatangiraga mu nzira bava muri Egiputa. None genda urwanya Abamaleki ubarimburane rwose n'ibyo bafite byose. Ntuzababarire, ahubwo uzica abagabo n'abagore n'abana n'impinja n'abonka n'intama n'inka, ingamiya n'indogobe. Nuko Sawuli ahuruza ingabo azibarira Iterayimu. Hariho ingabo zigenza ibirenge 2,000 n'Abayuda inzovu. Bukeye Sawuli ajya mu mudugudu w'Abamaleki yubikirira mu gikombe cyaho. Sawuli agezeyo abwira Abamaleki ati, nimumanuke muve mu Bamaleki ne kubarimburana nabo, kuko mwagiriye imbabazi Abisiraheli bose ubwo bavaga muri Egiputa. Nuko Abakeni bava mu Bamaleki. Maze Sawuli yica Abamaleki uhereye i Havila ukajya Shuri hateganye na Egiputa. Afata mpiri umwami wabo Agagi, arimbuza rwose abantu bose inkota. Ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza, banga kubirimbura rwose, ahubwo ibintu byose bigawa bidafite umumaro baba ari byo barimbura rwose. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, aravuga ati, nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yateshutse akanga kunyoboka ntasohoze amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara, akesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli bati, Sawuli yasohoye i Karumeli kandi yishingiye urwibutso. Nyuma arahindukira arakomeza amanukana i Gilugali. Hanyuma Samweli asanga Sawuli aramubwira ati, Uwiteka aguhire, dore nasohoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramubaza ati, ariko uko gutama kw'intama kunza mu matwi no guhorerana kw'inka numva bigenda bite? Sawuli aramusubiza ati, bazivanye mu Bamaleki, kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe, naho ibintu byose twabirimbuye rwose. Nuko Samweli abwira Sawuli ati, buretse nanjye nkubwire ibyo Uwiteka yaraye ambwira ijoro. Aramubwira ati, ivugire. Samweli aravuga ati, mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isiraheli? Uwiteka ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isiraheli, kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ati, genda urimbure rwose b'abanyabyaha b'Abamaleki ubarwanye kugeza aho bazashirira. None se ni iki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka? Sawuli abwira Samweli ati, ariko kumvira numviye Uwiteka,
nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo, nzana Gagi umwami w'Abamaleki n'Abamaleki ndabarimbura rwose, ariko abantu nibo benzeho intama n'inka zarutaga izindi ubwiza mu zarimburwaga, kugira ngo babitambirire Uwiteka Imana yawe Gilugali. Samweli aramusubiza ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda ukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba ku ngoma. Sawuli abwira Samweli ati, naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe, kuko natinye abantu nkabumvira. None ndakwinginze, mbabarira icyaha cyanjye kandi uhindukirane nanjye kugira ngo nsenge Uwiteka. Samweli abwira Sawuli ati, sindi busubiraneyo nawe, kuko wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba umwami wa Isiraheli. Nuko Samweli agihindukira kugenda, Sawuli asingira ikinyita cy'umwambaro we uracika. Samweli aramubwira ati, Uwiteka nawe aguciye ku ngoma ya Isiraheli uyu munsi, ayihaye umuturanyi wawe ukuruta. Ibera Isiraheli amaboko ntibeshya, kandi ntiyihana, kuko atari umuntu ngo yihane. Amen. Turasenga. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana Aburahamu, Mana Isaka, Mana Isiraheli, nibyo koko ntabwo uri umwana w'umuntu ngo ubeshye, kandi nta nubwo ujya wicuza. Mwami, waravuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryawe, uzaba uri hagati yabo. Ariko ntiduteranye nk'uko abantu baterana, ntabwo duteranye Mwami duteranyijwe n'umuntu runaka, ntabwo duteranye Mwami duteranyijwe n'abakomeye cyangwa se na gahunda iyo ari yo yose, ahubwo Mwami duteranye mu izina ryawe nk'uko byanditswe bivuga. Mwami, ubupfu bw'ibibwirizwa nibwo budukiza. Ngwino Mwami ufatire ijambo, Mana ishobora byose, urisobanure, uryambike imbaraga, uryambike amavuta. Mwami, ritugirire umumaro, ridukure mu bwiza ritujyane mu bundi. Dore Mwami twaje turushye, dore twaje tunaniwe, dore twaje dutenebukiwe, dore twaje Mwami dufite inzara n'inyota. Ngwino rero Mwami uduhaze, utugirire neza. Waravuze biraba, utegetse birakomera, tegeka no muri aka kanya. Vuga Mwami, wongere usubiremo, prononse imigisha. Uvuge Mwami biduhesha umugisha. Uvuge Mwami ibitujyana mu nzira yawe. Uvuge Mwami ibituvana mu bwiza bitujyana mu bundi. Ngwino Mwami ufate kontrole y'ikintu hano cyose. Mfate Mwami, mpure n'ibyanjye. Mwami ugire ubwoko bwawe. Agusabye rero Mwami, amadayimoni yose yinjiye aha yatuma Mwami ijambo ryawe ritagenda neza, ayacyanda yiruka ndayasohora mu izina rya Yesu. Ngwino ubane natwe Mwami. Mwami, ngwino ugote ino nzu duteraniyemo. Mwami, ngwino kanyana natwe natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ijambo nshaka ko tuganira riri ku murongo wa 22. Ni ahantu harehare twari twasomye, ariko reka nsubiremo umurongo wa 22. Reka nsubiremo umurongo wa 22. Samweli aramusubiza ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kuruta ibinure by'amasekurume n'intama. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba ku ngoma. Sawuli abwira Samweli ati, naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka
n'amagambo yawe, kuko natinya abantu nkabumvira. Noneho ndakwinginze, mbabarira icyaha cyanjye, kandi uhindukirane nanjye, kugira ngo nsenge Uwiteka. Amen. Haleluya. Ijambo nshaka kutuganira riravuga ngo kumvira kuruta ibitambo. Amen. Kumvira kuruta ibitambo. Igihe Abayisiraheli bifuzaga umwami, Imana yabarobanuriye umwami ibaha Sawuli kugira ngo babe bamwandi mahanga nk'uko bari babyifuje. Bari bavuze bati ntabwo dushaka kuyoborwa nawe, ntidushaka kuba abantu ko tuyoborwa n'abahanuzi, ahubwo turashaka umwami nk'andi mahanga adukikije. Imana irangije ibarobanurira Sawuli. Bibiliya iri kuvuga ngo abantu bose bamugeraga ku rutugu. Yari umugabo mwiza muremure w'uburanga. Imana iramubatoranyiriza imubakirira hariya. Haleluya. Ariko Sawuli yari yahawe kondisiyo z'uko agomba kugendana n'Uwiteka. Amen. Sawuli yari yahawe kondisiyo z'uko agomba kuzatsemba Amaleki. Abamaleki. Haleluya. Abamaleki ni ubwoko bwari mu nzi buri hafi ya hariya ya Kadeshi Barinea mu butayu bw'Isini. Ni mu muryango wa Yuda niho basaga nk'aho baherereye, ariko bari baragiriye Abayisiraheli nabi bava mu Egiputa, batangirira mu nzira babagirira nabi. Igihe Yosuwa yabicaga, haleluya, igihe Mose yarwanaga nabo, igihe Mose bamufataga amaboko bayamanura bakaneshwa, babaga barimo barwana n'Abamaleki. Icyo gihe rero habaye intambara ikomeye cyane. Imana ishyiraho kondisiyo y'uko izarwanya Abamaleki ibihe byose, kandi ko bagomba kuzatsembwa mu isi. Haleluya. Kubera ko bagiriye Uwiteka n'ubwoko bwe nabi. Haleluya. Noneho Sawuli yimikishwa amavuta na Samweli. Samweli arangije amakondisiyo ivuye ku Uwiteka, aramubwira ati genda urimbure Abamaleki. Haleluya. Sawuli arangije aragenda. Uko byagiye bigenda kose mwakumvise. Haleluya. Natwe rega turabamye n'abatambyi. Amen. Imana yimika abantu bo mu isi. Haleluya. Ariko Imana nanone yimika abantu n'abatambyi bo mu buryo bw'umwuka. Amen. Kumvira kuruta ibitambo. Iyo Imana ibwiye umwami wo mu buryo bw'umubiri ko agomba kumvira, haleluya, niko natwe tugomba kumvira ijambo ry'Imana. Amen. Mu Byahishuwe 5:10, reka tuhasome wumva uko Bibiliya iri kuvuga. Byahishuwe 5:10, wumva uko Bibiliya iri kuvuga. Ikuvuga ngo ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Haleluya. Imana ikimara gucungura umuntu, Imana ikimara gucungura abantu, yakoze umurimo wo kuduhindura abami n'abatambyi bazima mu isi. Haleluya. Imana yashimwe kandi yimbaza. Umwami aba afite inshingano yo guca imanza zitabera. Haleluya. Imana yimitse umwami mu buryo bw'umubiri, aba agomba gucira ubwoko imanza zitabera. Haleluya. Aba agomba kumvira amategeko y'Imana nk'uko yamushyizeho. Haleluya. Aba agomba kumvira Imana yamushyize kuri ubwo buyobozi. Haleluya. Iyo atayumviye imukura ku ngoma. Haleluya. Kubera ko biri kuvuga ngo nijye wimika abami. Haleluya. Nijye wimika umwami, umutima w'umwami muyobora nk'uko umuntu ayobora amazi. Haleluya. Imana yacimwe kandi imbazwa. Iyo Imana yimitse umwami mu buryo bw'umubiri, kuba ari ukugira ngo ayiropresente, kuba ari ukugira ngo ayigaragaze, acira ubwoko ayoboye imanza zitabera. Haleluya. Niko natwe Imana itwimitse mu buryo bw'umwuka, tuba tugomba guca imanza zitabera. Haleluya. Niyo mpamvu ikintu cyose tugicisha urubanza ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana nizo manza zitabera. Haleluya. Ntabwo ijambo ry'Imana rireba ku cyubahiro cy'umuntu, ntabwo ijambo ry'Imana rireba ku gihagararo cy'umuntu, ntabwo ijambo ry'Imana rireba ku kuntu umuntu asa. Oya, nizo manza zitabera. Haleluya. Dufata icyo bita l'unité d'éternité, aribyo ijambo ry'Imana, tugaca imanza dukurikije icyo ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Tutagendeye ku bwoba, tutagendeye
tutagendeye kuri baravuga iki, tutagendeye kuri barandeba gute, tutagendeye kuri biragenda gute. Oya, dufata l'imyeri d'eternité ariryo jambo ry'Imana. Haleluya. Tugafata icyo bita timazi. Haleluya. Timazi ni firapuro. Haleluya. Agakoresho bahagarika mu bwubatsi bakagashyira ku gikuta. Haleluya. Barangiza bakareba ko igikuta gihagaze. Imana kimwe kandi imbaza. Imana tugize abami n'abatambyi, tuba tugomba gutanga imibiri yacu ikaba ibitambo bizima byera kandi haleluya. Kuko natwe tugoswe n'intege nke. Haleluya. Natwe tuba tugomba gutanga imibiri yacu. Imana tugize abatambyi tugomba gutanga imibiri yacu ikaba ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Umutambyi wo mu isezerano rya kera yabaga ashinzwe guhagarara hagati y'ubwoko n'abantu, yarangiza akabatambira ibitambo, ibyaha byabo bikababarirwa. Haleluya. Ariko noneho dufite umutambyi umwe mukuru n'umwami Yesu. Natwe turi abatambyi. Haleluya. Ariko batanga imibiri yacu kugira ngo ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, hanyuma umwotsi uzamuke uhumurira Imana, uyibere nk'umuhabwa uhumura neza. Sawuli arangije agakumvira itegeko ry'Uwiteka. Haleluya. Aragenda Imana yamubwiye kurimbura Abamaleki. Amaze kugerayo yifatira inka nziza, yifatira intama nziza. Haleluya. Arangije arabisa. Ariko Imana yari yamubwiye ngo utsembe abagabo, abagore, abana, abonka, intama, ihene, byose, amatungo byose utsembe umare. Haleluya. Sawuli arangije aragenda atinya abantu. Bibiliya yavuze ngo Sawuli abwira Samweli ati naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe, kuko natinya abantu. Ikosa rya mbere rya Sawuli ni ugutinya abantu. Haleluya. Iyo ufite ijambo ry'Imana nibyo ugomba gukoresha, ntabwo ugutinya abantu. Haleluya. Sawuli yatinya abantu kandi Uwiteka aramuhaye kubayobora. Ni gute waba uri umwami warangiza ugatinya abantu? Ntabwo ari byo. Haleluya. Wowe ugomba gukora icyo wagushyize ku buyobozi akubwira. Imana ishimwe kandi imbaza. Arangije atinya abantu, baramubwira bati twabonye rwose intama nziza, tubona n'inka nziza zibyibushye, baravuga ati buriya twabijyana rwose tukabitambirira Imana ya Samweli. Imana yavuze ngo tsembe umare. Amina. Nta santima zigomba kubaho mu bijyanye n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbaza. Amen. Imana ivuze tsemba ni ugutsemba. Haleluya. Hano kurangwa rwose ngo twarebye ngo tubona ngo ari byiza, ngo tubona ngo twabizana ngo tukabitambirira Imana ya Samweli. Ntabwo ariko Imana yababwiye. Haleluya. Mukora ibyo Imana yababwiye. Haleluya. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu abantu benshi bazaza ku munsi w'urubanza ngo twakoraga ibi n'ibi mu izina ryawe, twakoraga ibi n'ibi, bizazavuga ati mwumve imbere mwakoze ibi bimwe mwese kubamenya. Haleluya. Pasike ntabwo mwakoze ibijyanye n'ubushake bwawe. Haleluya. Kuririmba zero, gukora ibitangaza zero, kubwiriza ntacyo bivuze, gusenga ugakesha ntacyo bivuze, mu gihe utumvira ijambo ry'Imana ni zero. Amina. Haleluya. Kumvira ijambo ry'Imana ryose. Imana ishimwe kandi imbaza. Amina. Tuko gutamatama ati nayo majwi n'inka numva ati nibyiki, ati rwose ati twarebye nta rwose mu ijambo ry'Imana rigutegetse n'icyo ugomba. Amina. Cyaba kinura, cyaba kiryohereye, cyaba gisharira, cyaba kimeze gito, ugomba kugikora kubera yuko ni ijambo ry'Imana. Amina. Ntabwo Samweli Imana ye yari iruzi ibitambo byo gutamba ku buryo bajya kuyukura mu Bamaleki. Imana yari yamubwiye gutsemba. Haleluya. Imana yari yamubwiye ko extermina ibyo byose. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbaza. Amen. Amen. Natwe turi abami n'abatambyi mwese. Haleluya. Abamaleki bacu, haleluya, ni Satani n'amadayimoni. Amen. Haleluya. Amen. Iyo turi ku rugamba tuba turwanya na Satani n'ingabo ze, tuba turwanya na Satani n'abadayimoni. Haleluya. Turi mu nzira. Haleluya. Uwo muntu we mwanzi ubwoko bw'Imana yari mu busitani bwa Edeni. Haleluya. Nk'uko Abamaleki babaye obstacle imbere y'Abayisiraheli bari bajya mu gihugu cy'isezerano, ni nako natwe obstacle dufite ni Satani uhereye mu busitani bwa Edeni n'amadayimoni kugeza uyu munsi wa none. Haleluya. Mpamvu dufite itegeko ryo gutsemba sampargo. Haleluya. Tutababariye. Haleluya. Tugahagarara kigabo, tugafata inkota, tugatema, tugafata ingabo, tukambara inkweto, tukambara ingofero
ingofero tukambara umukandara tukarwana, haleluya, tukarwanya satani n'abadayimoni, haleluya. Niyo mpamvu Imana igomba gukora uko ishoboye, haleluya, kaduha imbaraga tukirukana ikintu cyose kitagenda neza mu mibiri yacu, tukirukana imbaraga zose z'umwanzi muri twebwe, tukirukana imbaraga zose za satani muri twebwe, tugasigara turi ibitambo bizima bishimwa n'Imana, haleluya. Imana nshimwe kandi imbazwe, haleluya. Imana yatanze itegeko ryo kurimbura abamaleki no kubamara mu isi, haleluya. Sawuli arangirira aragica, Imana yamubwira ati ubwo wanze itegeko ry'Uwiteka ukumvira abantu, nawe uciwe ku ngoma, haleluya. Haleluya. Iyo wanze ijambo ry'Imana igikurikiraho wumvira satani. Iyo wumviye satani uhinduka umusazi, iyo wumviye satani uhinduka imbwa, iyo wumviye satani uhinduka inzererezi, iyo wumviye satani usangira n'ingurube, iyo wumviye satani uhinduka umurizo kandi wari umutwe, haleluya. Mana nshimwe kandi himbazwe. Ugomba gukura icyaha n'igisana cy'imbere yawe, ugomba gukura icyaha n'igisana cyo muri wowe, haleluya, kugira ngo Imana ize yinjire iture muri wowe, haleluya. Turi abami n'abatambyi, turi ishyanga ryera, turi inzu yubatswe n'Uwiteka, igomba kuba ituwemo n'umwami wacu Yesu Kristo, haleluya. Abapangayi bayibamo, ibamo umwami wacu Yesu Kristo wenyine, haleluya. Hakabamo n'ibye gusa. Imana nshimwe kandi himbazwe. Sawuli yarangije, Imana amubwira, Uwiteka amubwira ati ubwo wumviye abantu ukanga Imana uciwe ku ngoma, haleluya. Uwiteka akunda imanza zitabera, Uwiteka akunda gukiranuka, Uwiteka akunda kumvira. Reka dusome mu Migani 8:13. Migani 8:13 kugera kuri 20. Kubaha Uwiteka ni ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'inzira y'ibibi, haleluya. N'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga. Nijye nyiri inama no kumenya gutunganye, nijye muhanga kandi mfite n'ububasha, nijye wimika abami ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera, haleluya. Yimitse umwami bimushyiriyeho guca imanza zitabera, haleluya. Yimitse umwami bimushyiriyeho kuyubaha, haleluya. Iyo yimitse umwami cyangwa igikomangoma kiba kigomba kumvira amategeko y'Uwiteka, haleluya. Niyo mpamvu no mu isi iyo yimitse umwami agatangira kugenda nabi, agatangira guca imanza zibera nta imanza zitabera, agatangira kurenganya abaturage, Imana ifite purigasiyo yo kumukura mu nzira, haleluya. Bako birivuga ngo nijye wimika abami, haleluya. Imana yimitse umwami bimushyiriyeho kugira ngo ace imanza zitabera, haleluya. Yatangiye kurenganya abantu agaca imanza zibera, Imana imukura mu nzira, haleluya. Nebukadineza igihe yari ariho, haleluya, yasahuye ibintu by'izahabu n'ibintu by'agaciro abisahura mu rusengero i Yerusalemu, arangira arabijyana ajya kubinyweramo, abikoreramo ibyangwa n'Uwiteka, haleluya. Kandi byarerejwe gukorera Imana ya Daniyeli mu rusengero rw'i Yerusalemu, haleluya. Arangije arabifata atangira kubinyweramo, abikoreramo ibizira by'Uwiteka. Agiye kubona abona ikiganza cyanditse ku rukuta, cyamubwira ati meni teke efarisima, haleluya. Bivuga ngo wapimwe ku munzani usanga udashyitse, haleluya. Ubwami bwawe buragaruka, haleluya. Imana igushyize ku buyobozi ikakugira umwami ugomba gukora ibyo gukiranuka, ugomba gukora ibyo guca imanza zitabera, ugomba kumvira Imana, haleluya. Nta muntu uri hejuru y'itegeko ry'Imana, twese ibyaremwe byose biba bigomba guprosterina imbere y'Uwiteka, pasika imbere hari urubanza, haleluya. Uwo ari we wese uri mu isi azacibwa urubanza rw'ibyo yakoze, haleluya. Waba umwami waba umuntu wo hasi, twese tuzanyura imbere y'intebe y'urubanza, Imana itubaze ibyo twakoze tukiri mu mubiri. Imana haleluya. Kubaha Uwiteka ni ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'inzira y'ibibi, n'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga. Nijye nyiri inama no kumenya gutunganye, nijye muhanga kandi mfite n'ububasha, nijye wimika abami ngaha ibikomangoma guca imanza zitabera, haleluya. Nijye uha abatware gutwara n'imfura nazo ndetse n'abacamanza bo mu isi bose. Nkunda bankunda, haleluya. Kandi abanshakana umwete bazambona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye,
Haleluya. Kandi ibyo mu Bamaleki. Haleluya. Amina. Kandi ibyo mu Bamaleki. Haleluya. Amen. Kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Haleluya. Imbuto zanjye ziruta izabo. Amen. Nukuri ziruta izabo nziza. Kandi indamu yanjye iruta ifeza y'indobanure. Haleluya. Gendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira y'imanza zitabera. Amen. Haleluya. Amen. Imana kimwe kandi imbazo. Amen. Mikani 21 umurongo wa 1 kugera ku wa 3. Haleluya. Umutima w'umwami uri mu kuboko k'Uwiteka awuganisha aho ashatse hose. Haleluya. Amen. Uko nubwo waba uri umwami, umutima w'umwami Imana uyobora uko ishaka. Niyo mpamvu umutima wa Sawuli wagombaga kuba mu biganza by'Uwiteka. Haleluya. Umwana wagombaga kuwuyobora nk'uko uyobora amazi. Amen. Umutima w'umwami uri mu kuboko k'Uwiteka awuganisha aho ashatse hose nk'uyobora amazi mu migende yawe. Haleluya. Amina. Inzira y'umuntu yose imutunganiye ubwe, ariko Uwiteka niwe ugerageza imitima. Gukiranuka n'imanza zitabera birutira Uwiteka ibita. Amen. Amen. Ikintu cyose wakora utumva ijambo ry'Imana byo ni ibitaha. Kumvira nibyo Imana ishaka. Haleluya. Uramutse uri umupasiteri cyangwa se ukaba uri umubwirizabutumwa ugatangira kugenda uko ijambo ry'Imana ritavuga, Uwiteka gukura ku ngoma. Amen. Akagufura pakagushyira hasi. Iyo Imana iguhaye misiyo, haleluya, ukaba uri umubwirizabutumwa cyangwa umupasiteri, Imana ikakubwira kora ibi ngibi, ugatangira gukora ibintu ukurikije icyubahiro cy'abantu, ugatangira gukora ibintu bijyanye n'amasatima yawe, ugatangira kurebera ku bantu kugira ngo wumve icyo Uwiteka avuga, Imana yoburije yo kugukura no mu nzira ikagukura ku isi. Haleluya. Ugapfa ugata. Haleluya. Moyize igihe Imana yamutegekaga, haleluya, ikamubwira tuzajyana n'ubwoko, haleluya, ugeze mu gihugu cy'isezerano, Moyize yakoze, haleluya, Imana irangije iramubwira tugutuanyumviye, haleluya, cya gihugu uzakirebesha amaso ntabwo uzakigeramo. Dieu l'a enlevé sur la terre. Nubwo Imana yaba yaguhaye manda ikomeye, haleluya, nubwo Imana yaba yaraguhaye nawe ibintu bikomeye, haleluya, ifite obligation yo kugukura mu mubiri, haleluya. Yamukubise urupfu rw'umubiri imukura mu mubiri, ariko ntabwo yarimbutse, haleluya. Moyize n'ibyeneme tuzamubona, haleluya. Yo yabonekeyemo intumwa ari kumwe na Eliya ku musozi, haleluya. Moyize ntabwo yigeze arimbuka nk'uko abanyamadini babivuga. Moyize yakubiswe igihano cyo mu mubiri, ariko Moyize ari iruhande rw'Uwiteka, haleluya. Moyize ari muri paradis, Moyize ameze neza, haleluya, ariko kubera ko yakoze ako gaherere gato Imana yamukuye mu nzira, haleluya. Ifata Josuwe akomeza urugendo, haleluya. Niyo mpamvu natwe tugomba gukorera Imana avec crainte et tremblement. Tugomba gukorera Imana tinya kandi duhinda umushyitsi, haleluya. Umuntu uri hejuru y'ijambo ry'Imana, haleluya, waba umuhanuzi waba iki, twese turi chini ya ulinzi ya neno ya Mungu, turi munsi y'uburinzi n'ubushobozi bw'ijambo ry'Imana. Imana yashimwe kandi imbazwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana iguhaye Imana ikaguha ubukozi, ugatangira kureba icyubahiro cy'abantu mu rusengero, ugatangira kureba ibyo abantu bavuga. Imana ifite obligation yo kugukuraho gusigwa, haleluya, ikakumanura ikakugira umuntu usanga ugasigara ubwiriza imigani, haleluya. Imana ikagukura mu nzira ikahagurutsa abandi. Imana yashimwe kandi imbazwe. Amen. Imana ifite ubwo bushobozi. Amen. Ugatangira guca imanza zibera mu rusengero, haleluya. Waba uri umupasiteri uri mu rusengero, haleluya, ukaba ufite abantu b'abanyamubiri bari mu rusengero kubera ko ari abanyamafaranga ugatinya kubavuga, haleluya, automatique mu babaye sawa, haleluya. Utangiye guca imanza zibera, haleluya, ariko Imana yakwibitse kugira ngo uca imanza zitabera, haleluya. Kubera yuko uriya mucuruzi ajya Dubai akazana amafraude akiba imisoro, haleluya, ariko kubera ko ngo atanga kimwe mu icumi cyangwa akabafasha akora, warangiza ntugire icyo ubivugaho ukamugira mwene data mukunda,
Haleluya. Amina. Umenye ko uri guca imanza zibera. Haleluya. Amen. Ugomba kumubwira ati mon frère, Imana iravuga gutya. Haleluya. Amina. Pana kureba ku cyubahiro cye, pana kureba ku mafaranga atura, pana kureba ku murimo akora. Haleluya. Amina. Ugomba kumuhagarika, kumubwira ati no. Haleluya. Amina. Niba utihannye, haleluya, fata timazi, haleluya, ukayigorora. Amen. Haleluya, ukayishyira ku cyubahiro. Haleluya. Ariko niba utangiye guca imanza ukurikije ibyubahiro by'abantu, Imana izagukura ku ngoma. Haleluya. Amen. Imana izagukura mu nzira. Haleluya. Amen. Imana kimwe kandi imbaza. Amen. Ubwo yaba ari umugore wawe akaba akora amakosa, ugomba kumushyira imbere ya eglise ukamucyaha ukamuburama, nubwo waba uri pasiteri. Haleluya. Amen. Imana kimwe kandi imbaza. Ukoresha imanza zitabera. Amen. Haleluya. Pas de santima, nta santima zibaho mu ijambo ry'Imana. Amen. Niba ari umwana wanjye yaba atagenda neza, ngomba kumushyira kuri timazi. Haleluya. Nkamugorora. Haleluya. Nkakoresha ibyanditswe yakwanga. Haleluya. Amina. Tugatandukana. Haleluya. Imana kimwe kandi imbaza. Haleluya. Wesley, se wa Wesley, Wesley yari umwana wavukiye mu itorero, arangije akajya afata abakobwa bo mu itorero bagatangira kujya basambana. Se yari pasiteri, sarangije ararakara, hari mu gihe cya Buranamu bivuga. Haleluya. Aravuga ati nibi ibiki Wesley yikora. Aramuhamagara, Wesley arikawusha aravuga maze sarangije aravuga ati ngiye kuguha Satani rero. Amuha Satani. Arangije afatwa n'umuriro wa 42 ajya mu bitaro. Bashaka indwara barayiba, arimo apfa. Amagara ati mumamagarire papa. Saragenda aramusenge, amusaba imbabazi, aravuga ati mbabarira sinzongera. Amusaba imbabazi, arangije arakira. Haleluya. Amina. Ahita afata icyemezo cyo kutazongera gukora ibyaha. Haleluya. Amen. Notre Dieu, Imana yacu ni Imana ica imanza zitabera. Haleluya. Yaza kumubembereza ngo ni umwana we akaguma kwanduza itorero. Haleluya. Byari kugenda bityo. Se wa Wesley niwe wari kuva mu nzira. Haleluya. Nta pardon, nta mikino. Haleluya. Imana yakubwiye extermine, kuraho amareke, kuraho intama, kuraho inka, bikone. Haleluya. Nta santima mu ijambo ry'Imana. Imana kimwe kandi imbaga. Nubwo yari umugore wawe, nubwo yari umugabo wawe, niba yari umwana wawe. Haleluya. Dufata imyeri d'eternite, ariryo jambo ry'Imana tukabushyira ku kandi. Imana kimwe kandi imbaga. Nuba mu itorero ukabona baca imanza zibera bagendeye ku byubahiro by'abantu, sohoka va mu itorero. Haleluya. Ntabwo Imana ireba ku bwinshi bw'abantu. Haleluya. Ntabwo Imana yari ikeneye izo nka z'abamaleki, ntabwo yari ikeneye izo ntama z'abamaleki, ntabwo yari ikeneye ibyo. Imana yari yavuze kuraho. Haleluya. Imana kimwe kandi imbaga. Nta santima mu bintu by'Imana. Haleluya. Nubwo mwasigara muri babiri, nubwo mwasigara muri batatu, ariko mukaba muri mu bushake bw'Uwiteka, mukaba muca imanza zitabera. Haleluya. Kuba mu gitorero cy'abantu 1000, abantu 2000 cyuzuyemo ibyaha. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ari itorero ry'Imana. Haleluya. Ntabwo Uwiteka akeneye ibitambo. Akeneye imanza zitabera. Haleluya. Akeneye kumvira. Haleluya. Nubwo yabona abantu 10 ariko bamwumvira kuruta abantu 5,000 buzuyemo abasambanyi, buzuyemo abajura, buzuyemo abarozi, buzuyemo. Haleluya. Imana kimwe kandi imbaga. Haleluya. Kandi bose bari aho ngaho barashashe barabihoreye. Imana kimwe kandi imbaga. Haleluya. Imana yari yamubwiye ati extermine, kuraho. Imana kimwe kandi imbaga. Imana ntabwo ikeneye ubwinshi, ntabwo ibyo bitambo byo mu bamaleki Imana yari ibikeneye. Niyo mpamvu Sawuli Imana yamukuye ku ngoma imujije kutumvira. Imana kimwe kandi imbaga. Nta santima. Haleluya. Imana yatsembye Sodoma na Gomora, iyimaraho irokora abantu 3. Mu gihe cyane Imana yarokoye abantu 8. Haleluya. Kubera ko ari bo bumviye itegeko ry'Uwiteka. Haleluya. Kumvira kuruta ibita. Haleluya. Hari benshi bafatanyije na Nowa kubaza inkwi, barangije basigara mu nzira. Hari benshi bamufashije igihe kirekire, bagenda igihe kirekire cyane, ariko imitima yabo itari kumwe nabo. Abo ngabo ntabwo binjiye mu nkwi. Hari benshi bafashije baravunika bazana n'ibikoresho, ariko barangije ntabwo binjiye mu nkwi. Haleluya. Imana ntabwo ikeneye ibitambo, Imana ikeneye kumvira. Icyo wakorera Imana cyose umutima wawe utari dispose, utari kumwe n'Imana, zero. Haleluya. Imana kimwe kandi imbaga. Haleluya. Mukaroti yari yagenze igihe kirekire cyane, agenda inzira y'ubutaha. Haleluya. Ariko umutima ntabwo ari kumwe na Loti, ntabwo ari kumwe na marayika. Haleluya. Arangira arakebuka, areba Sodoma gatoya, ahita yibuka inkingi y'umuriro. Haleluya. Kumvira kuruta ibitaha. Imana kimwe kandi imbaga. Haleluya.
Mukaroti ntabwo Imana yavuze ngo buriya ngo yari amaze kugenda urugendo rurerure disi ngo yari yanasohotse ngo reka mugirire impuhwe ngo ndebe rwose ngo ntabwo atari yagize reka da. Ugomba kumvira jusqu'à la dernière minute. Amena. Ugomba kumvira kugeza ku munota wa nyuma. Haleluya. Ntabwo Imana yari ifite santima z'urugendo yakoze n'inyota n'ubutayu, no. Yahise ivuga ati kubera ko urebye inyuma kandi yavuze ngo reba imbere ntukebuke. Haleluya. Urahita uhinduka inkingi y'umuriro. Abajya muri Isiraheli n'ubu barayibona. Haleluya. Na bugingo notre Dieu, Imana yacu ntabwo ikina. Imana ishimwe kandi himbazwe. N'ubu ngubu urayibona rwose. Haleluya. Igomba gushyiraho ikimenyetso cy'akabarore. Amen. Haleluya. Kosa rya Sawuli, haleluya, yabaye gutinya abantu kuruta Imana. Haleluya. Umupasiteri utinya abantu, umupasiteri uca imanza z'Imana atinya abantu, umupasiteri ugendera ku cyubahiro cy'abantu, ubwiriza butumwa ujya imbere y'abantu agatangira kubasiga, agatinya gucyaha icyaha ngo batamuhe amafaranga, batamuhe umushahara, batamuhe isupu, itorero rye ngo ritamwirukana. C'était Saul, uwo ni Saul. Haleluya. Haleluya. Ugomba gufata ibyanditswe, haleluya, ugatsemba, ugayidistribina. Haleluya. Imana ishimwe kandi himbazwe. Nibashaka bakwirukane mu itorero, nibashaka baguce, nibashaka bakwanga. Haleluya. Fata n'imiye n'itrinite. Haleluya. Ufata ijambo ry'Imana, uca imanza zitabera, utagendeye ku cyubahiro cy'umuntu. Amena. Agatangira kukureba igitsure. Imana yabwiye Ezekiyeli iramubwira ati ndabizi nubwo ari ubwoko bw'abagome. Haleluya. Bazakureba igitsure ariko ntuzabatinye. Amena. Hakomeye. Haleluya. Umuntu arahagarara ku ruhimbi mu itorero akabona abagore bambaye ubusa, akabona abakobwa bambaye nabi, akabona ibyaha mu rusengero agatinya ngo nimbivugaho ngo barigendera, ngo nimbivugaho ngo sinzabona kimwe n'ikimwe gitubutse, ngo use ngo ndabavuga ngo kandi aribo bazana amafaranga hano mu itorero, ngo use ngo tuzubaka gute. Tiwe Sawuli, uri Sawuli. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Imana yakubwiye gutsemba abamaleki. Haleluya. N'amatungo yabo yose. Haleluya. Nta parudo kumvira kuruta ibitabo. Amena. Uwiteka azagukura ku ngoma, azagukura kuri iyo sheru uhagazeho, uzahinduka nka Nebukadineza, uzajya kurisha. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Uzahinduka nka Sawuli. Haleluya. Azagukura ku ngoma. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Kakimanza ukurikije icyubahiro cy'abantu. Haleluya. Abagore ukabatinya, ugatinya abagabo mu rusengero, ugatinya abanyabyaha, uri Sawuli. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Haleluya. Samweli ntabwo yari ari kuri ibyo ngibyo. Haleluya. Yamubwiye ubwo rero watinya abantu, Uwiteka niwe waguciye ku ngoma. Amen. Haleluya. Amina. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Ntabwo twe dutinya abantu, ahubwo dutinya Uwiteka. Dutinya ijambo rye. Haleluya. Nubwo abantu bose bagenda mugasigara muri babiri cyangwa batatu, wowe rukurubure. Ikibazo kiri he? Haleluya. Yesu kugira ngo Samweli yari akeneye icyubahiro cy'Abisirayeli, ntacyo yari akeneye. Sawuli niwe wari uyoboye itorero rinini, niwe wari ufite abantu benshi, niwe wari ufite igihugu cyose. Samweli yibereye hari umuhanuzi. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Ariko wumvire Uwiteka. Amen. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Yesu Kristo igihe yari ari mu mubiri, ari hano ku isi, ari muri ministère d'office de l'homme, Jean Baptiste yagiye kumubatiza arangira Yohana aramubwira ati suko nigiye wongeye nkwiye kukubatiza kwa ubwo ari ukwiye kumbatiza. Urumva Jean Baptiste yarazanye santima nka ziriya za Sawuli n'abantu bari barekuru, ngo nigiye nkwiye kukubatiza ngo rwose ngo mwami ngo ntabwo nakubatiza ngo ya namuwe nk'ijambo ry'Imana. Haleluya. Niba Yesu akubwiye mbatiza. Haleluya. Yesu aramubwira ati bikore kugira ngo dusohoze gukiranuka kose. Amen. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Urumva hano umubatiza yari afite ka disipurine, yari afite kubaha rwose, avuga ati ko kuri umwami, ariko Yesu aramubwira ati si ibyo ndimo, sinakandagira ibyanditswe. Haleluya. Ati bikore kugira ngo dusohoze gukiranuka kose. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Haleluya. Himba Yesu Kristo aremeye kubatizwa. Haleluya. Natwe tugomba kwera kubatizwa. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Yesu yagiye mu mazi menshi, nawe ugomba kuyajyana. Ugomba gusohoza gukiranuka. Ubwira umuntu tumubatizo w'ukuri ni mu izina rya Yesu Kristo, yarangiza akakubwira ati reka da
ati si ubwo ngubwo umubatizo twabatijwe kera basokuruza twasanze babatizwa mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera, ati noneho uzanye umubatizo w'inzaduka. Reka da, ntabwo ari inzaduka. Mu izina rya Yesu Kristo nibwo intumwa zabatijwe, ni nako itorero rya mbere ryabatizaga. Umubatizo wo mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera ni umubatizo wazanywe na Roma, ni umubatizo wa Gatolika. Haleluya. Ntabwo ari wo mubatizo w'intumwa. Haleluya. Cyakozwe n'intumwa 38, cyakozwe n'intumwa mu 18 umurongo wa 14, cyakozwe n'intumwa 10 umurongo wa 28, cyakozwe n'intumwa 19 5-6. Aho hose intumwa zabatijwe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Nyamara ijambo ry'Imana rivuga ngo twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Aho bavuga ati mbese kuri mwe n'ijambo ry'Imana ryaturutse cyangwa se byageze kuri mwe mwenyine. Haleluya. Nimba ijambo ry'Imana rituruka i Yerusalemu, haleluya, tugomba gusubira Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru. Haleluya. Imana nshimwe kandi imbaga, niho tugomba gusubira. Imana nshimwe kandi imbaga, pana gusubira i Roma, pana gusubiza kwa Theodosa, pana gusubira muri Conseil de Nice. Tugomba gusubira i Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru ku munsi wa Pentekote. Haleluya. Imana nshimwe kandi imbaga. Impamvu kumvira kuruta ibitabo, tugomba kubatiza nk'uko intumwa zabatiza. Haleluya. Nubwo wabatiza rwose utuzi ku gahanga, ugakora ibimenyetso, ugatumira abapare bakaba bahagazaho ibintu bigaragara neza n'amarene yabo, mwashigishe mu rugo, mwakoresheje umunsi mukuru, ngo igikuba cyacitse, ibyo ni ibitambo. Haleluya. Ibyo ni ibitambo. Mu gihe mudakora ibyo ibyanditswe bivuga, haleluya, muriho muraramya ibishushanyo, mumeze nk'abasenga tarafiki. Haleluya. Icyaha cyo kutumvira ni icyaha cy'ubugome. Haleluya. Abantu batumvira ijambo ry'Imana Uwiteka bita abagome. Imana yacimwe kandi imbaga. Batizo kuri no mu izina rya Yesu Kristo. Tugomba kubatiza nk'uko Petero yabatije, tugomba kubatiza nk'uko Paulo yabatije, tugomba kubatiza nk'uko Filipo yabatije, tugomba kubatiza nk'uko intumwa zose zabatije. Haleluya. Ibindi byose ni ibitabo. Amen. Haleluya. Imana yacimwe kandi imbaga. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Nimba bavuze bati umugore ntagomba kwigisha, haleluya, hanyuma umugore agahaguruka wose ufite ibyanditswe uvuye muri teoloji, ubwiriza abantu bakitera hejuru, uhanura abantu bakaryoherwa. Haleluya. Ibyo ni ibitambo. Bibiri kuvuga ngo kuko nanga ko umugore yigisha cyangwa ngo ategeke umugabo. Haleluya. Pawulo akavuga ati niba hari uwibwira ko ari umuhanuzi muri mwe, amenye ko ibyo mpandikira ari itegeko ry'Imana. Haleluya. Kumvira kuruta ibitabo. Haleluya. Nimba Paulo aravuze ko abagore batagomba kwigisha, haleluya, nabo muri iyi minsi ntibagomba kwigisha. Nibabwirize, nibahanure, barabishoboye, ariko ni ibitabo. Ntabwo ari Uwiteka yababwiye. Imana yaravuze ngo tsemba abamaleki ukuraho amatungo yose. Haleluya. Imana yacimwe kandi imbaga. Kumvira kuruta ibitabo. Amen. Imana yacimwe kandi imbaga. Haleluya. Ibitambo biba bisa neza. Twatoranyije rwose intama nziza zibyibushye, dutoranya n'inka nziza zibyibushye, tubona yuko rwose twabizanira Samweli akabitambirira Imana. Reka da, inyigisho zose zidahura na Bibiliya, inyigisho zose zidahura n'abahanuzi, ibyo ni ibitambo. Haleluya. Ntabwo ibyo tugomba kubyemera. Haleluya. Tugomba kubaha icyo Uwiteka avuze. Esidiro Senye. Haleluya. Nimba abagore batagomba kwambara amapantaro, haleluya, nubwo rwose yayambara ngo yirinde kugira ngo atambara ubusa, kugira ngo abashe kujya hejuru y'inzu, kugira ngo abashe kugira gute, kugira ngo rwose ngo imwambike neza. Siko Bibiliya ivuga. Biri kuvuga ngo kuko nanga ko umugore yambana n'umugabo, kuko ari icyaha nanga urunuka. Haleluya. Amen. Abakobwa b'iki gihe bafite za Bibiliya bakajya mu rusengero rwose bambaye uducupa, bambaye twakora, bameze nk'ibirahure. Haleluya. Barangiza bakajya mu rusengero bakatera haleluya nyinshi cyane, bakabahanurira imigisha. Apotre rwose akababwira ibintu byiza. Haleluya. Barangiza rwose bakavuga bati ni byiza, akababwira ati ntabwo turi mu gihe cyo kuboha abantu, mujye muzi uko mumeze rwose, mwiyambarire ubusa, mwiyambarire za mini, nta kibazo. Basawuri ni benshi. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza.
kumvira kuruta ibitara. Haleluya. Nubwo mwaba muhanura marayika akamanuka, nubwo mwaba mubwiriza umuriro ukaka, nubwo mwaba mufite itorero abantu 5,000. Haleluya. Ariko mudakora cyo ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Ibyo ni ibitara. Pawulo ari kuvuga ati niyo yabaje cyangwa marayika uvuye mu ijuru. Mu hagati y'igice cya 8 akababwiriza ubutumwa budahura n'ubwo twababwirije, nubwo yabaje mbisubiyemo cyangwa marayika uvuye mu ijuru apfumwe. Haleluya. Imana ishimwe kandi yimbazwe. Amen. Apfumwe. Haleluya. Some mu Waroma tugomba gutanga imibiri yacu tukaba ibitambo bizima, Imana igatura muri twe, ikagendera muri twe, ikadutegeka, apana kuyitegeka. Abantu muri iyi minsi bakunda Imana, bakayikunda nk'umukiza, bakayikunda nk'umucunguzi, bakayikunda nk'umunyabitangaza, ariko ntabwo bayishaka nk'umwami. Haleluya. Umwami afite order. Haleluya. Umwami afite exigence. Umwami afite amakare. Umwami afite ibyo yategetse, mugomba kubwira. Amen. Imana yacimwe kandi pana rero, pana Imana y'imitsima n'imigati n'amavisa n'amadiplome n'ubuzima bwiza. Oya. Haleluya. Ibyo nabyo ni byiza, ariko tugomba kuyubaha nk'umwami. Amen. Umwami arakubita. Haleluya. Yakoshera gufunga kamukubita akakunyaga. Haleluya. Amen. Kana kuba Imana nk'umucunguzi gusa, umuntu utanga imitsima n'imigati akunda. Imana ishimwe kandi yimbazwe. Amen. Matayo 3:15. Oya Baroma plutôt, Baroma aho twahavuze ni igihe Yohani yashaka kubatiza Yesu. Abaroma kaducunguza uburyo umwete nayo gusoma byose. Abaroma 12:1-2. Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu. Haleluya. Amen. Ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Haleluya. Ibyo ni byo bitambo tugomba guhima, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Amen. Haleluya. Amen. Kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, aribyo bishimwa. Haleluya. Aribyo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Haleluya. Amen. Imana yacimwe kandi yimbazwe. Haleluya. Muri Timoteyo 2:3-5 Pawulo ari kudekiriva iminsi turimo. Haleluya. ari kuvuga ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe, akabwira Timoteyo tumenye ko mu minsi imperuka haza ibihe birushya. Haleluya. kuko abantu bazaba bikunda, bakunda imiya, birarira, bibona, batukana, bagambanirana, ibyigenge, indashima, batarabera, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo, bameze batyo ujye batera umugongo. Haleluya. Imana yacimwe kandi yimbazwe. Pawulo abwira Timoteyo ati ab'iki gihe cy'imperuka nuko bameze. Ijambo ry'Imana rero yatubwiye riti nimwishushanye n'ab'iki gihe. Haleluya. ahubwo muhinduke mugize imitima mishya. Haleluya. Amen. ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye kandi nibyo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi yimbazwe. Amen. Amen. Bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo, batamba ibitambo. Haleluya. Amen. Umuntu yirirwa yira imisoro, umuntu yirirwa arya za ruswa, yarangiza agatanga 1/10 mu rusengero. Ibyo ni ibitambo. Haleluya. Imana nibishaka. Haleluya. ugomba kumvira. Amen. Amen. Imana ishimwe kandi yimbazwe. cyane ibyo bitambo byawe. Indaya ikaba ifite amafaranga yavanye mu gusambanira, ikazi ikayatanga mu rusengero. No, Imana ntiyemera amafaranga mu gusambanyi, ntiyemera n'amafaranga yagurishijwe imbwa. Amen. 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 Imana yacimwe kandi yimbazwe. ugomba kumvira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. bafite ishusho yo kwera, bahakana imbaraga zabo. Haleluya. umugore akumvira, ugomba kumvira umugabo, umugabo akumvira umugore, abagaragu bakumvira ba shebuja. turi mu gihe kigoye, abantu ntibashaka kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. tugomba kugenda nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Yesaya igice cya mbere. Yesaya igice cya mbere umurongo wa 12 kugera ku wa 16. nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo
byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye. Mureke gukora nabi, mwige gukora neza. Amen. Mushake imanza zitabera. Amen. Murenganura abarengana. Amen. Haleluya. Mucire imfubyi urubanza, muburanira abapfakazi. Nimuze tujye inama. Haleluya. Niko Uwiteka avuga. Naho ibyanyu byatukura tukutuku mu muhemba birahinduka umweru se na shire. Naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Haleluya. Ariko nimwanga mukagoma inkota izabara. Haleluya. Kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Haleluya. Iyo wanze kumva ijambo ry'Imana itegura inkota. Iyo wanze kumva ijambo ry'Imana itegura umunsi w'urubanza. Iyo wanze kumva ijambo ry'Imana itegura umuriro utazima. Haleluya. Tegure kuzajya gehinomu, tegure ikuzimu. Haleluya. Ngomba kumva ijambo ry'Imana. Imana kimwe kandi imbaza. Amosi 5 umurongo wa 20 kujya kwa 25. Ibitambo byacu ntabwo Imana ikeneye. Bitambo byanyu ntabwo Imana ikeneye. Imana ishaka kumvira. Haleluya. Nubwo waba ufite ingeso nziza, ukabufasha abakene, ukabufasha abapfakazi, ukabufasha imfubyi, utumvira ijambo ry'Imana, utemera ijambo ry'Imana, ibyo ni ibitambo ntacyo bivuze. Haleluya. Amosi 5:20 kujya kuri 25. Mbese umunsi w'Uwiteka ntuzaza ari umwijima, ntuzaba ari umwijima atari umucyo, ndetse ari umwijima w'icuraburindi utazagira icyezezi. Nanga ibirori byanyu ndabigaya, kandi ntabwo nezezwa no guterana kwanyu kwera. Naho mwantambira ibitambo byoswa, mukantura amaturo y'amafu, sinzabyemera. Kandi sinzita ku bitambo byanyu by'uko ari amahoro, by'amatungo yanyu abyirushye. Nkuraho urusaku rw'indirimbo zawe. Haleluya. Kuko waririmba neza ariko ufite ibyaha ntabwo Imana ibyemera. Haleluya. Nubwo twagira amakorali 5 asimburana ku ruhimbi ntabwo Imana ibyemera. Tukumvira ijambo ry'Imana. Haleluya. Nubwo twasenga tukaboroga tukikebagura, ubwo rusaku Imana ntirushaka. Tutihana. Haleluya. Tudakura ibyaha hagati yacu. Haleluya. Tutagendera mu ijambo ry'Imana, kuko imanza zibera Imana ntibishaka ubwo n'urusaku. Haleluya. Imana kimwe kandi imbaza. Aho mwantambira ibitambo byoswa, mukanura amafu mukanura amaturo y'amafu, sinzabyemera. Kandi sinzita ku bitambo byanyu by'uko ari amahoro, by'amatungo yanyu abyirushye. Nkuraho urusaku rw'indirimbo zawe, kuko nashaka kumva ijwi ry'inanga zawe. Ahubwo reka imanza zitabera. Amena. Amen. Amen. Zigende nk'amazi, no gukiranuka gukwire hose nk'uruzi rusanda. Amen. Mana kimwe kandi imbaza. Kugira biriya mu rugo iwawe nta kintu bimaze. Haleluya. Kujya gusenga 3 mu cyumweru nta kintu bimaze utumva ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Kuba wahagarara imbere muri pastor cyangwa umubwiriza butumwa, ukavuga amasaha 3 utumvira ijambo ry'Imana, byo ni ibitambo nize. Kuba urusaku imbere y'Imana. Haleluya. Kuba urusaku imbere y'Imana. Haleluya. Kuba wavuga ngo umaze imyaka 15 wizera ubutumwa, ngo umaze imyaka 20, ngo sonanye ngo wavutse ngo bakijijwe. Niba utagenze nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kuba urusaku imbere y'Imana. Haleluya. Kuba izo manza zibera imbere y'Imana. Haleluya. Witeka kundi manza zitabera. Haleluya. Amina. Myaka wari umaze, ibyo ni ibitambo, ibyo ni ibireba. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Sawuli yari amaze igihe kinini ku ngoma, ariko yakoze akarere gati Imana imukura ku ngoma. Imana kimwe kandi imba kumvira kuruta ibitambo. Amen. Ahubwo reka imanza zitabera zigende nk'amazi, no gukiranuka gukwire hose nk'uruzi rusanda. Amen. Amen. Imana kimwe kandi imba. Amen. Matayo 9 ndangiza umurongo wa 16 wa 17. Ntawe utera ikiremo cy'igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko icyo kiremo cyaca umwenge ukarushaho kuba mugari. Kandi ntawe usuka vino y'umutobe mu mifuka y'impu ishaje.
wagira atyo iyo mifuka yaturika, vino igasandara hasi, imifuka ikononekara, ahubwo vino y'umutobe isukwa mu mifuka mishya, byombi bikaraba. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ubukristo bwo ku munwa cyangwa bwo kwizina. Haleluya. Imba Yesu yababwiraga abantu b'Abafarisayo ko batagomba kuvanga amategeko ya Mose n'agakiza. Haleluya. Yesu yari yaje kubereka grace, ubuntu. Haleluya. Amen. Ubuntu bukomeye kurusha amategeko. Haleluya. Aho ijisho ridahorerwa irindi. Kera umuntu arakumenyaga ijisho nawe ukamumenera irindi, ariko ubu ngubu uramubwira ngo umwanzi wawe umusabe. Haleluya. Ni ukuvuga ntabwo wagomba gufata igitambaro gishyashya ngo gishyire ku gitambaro gishaje. Haleluya. Cyatabuka. Haleluya. Niyo mpamvu ntabwo tugomba gufata ijambo ry'Imana ngo turishyire mu mibiri iboze. Haleluya. Ntabwo tugomba gufata ijambo ry'Imana ngo turishyire mu bitekerezo byacu. Oya, ntabwo bivangwa. Haleluya. Ijambo ry'Imana rigomba kuza rigasanga imibiri yacu nayo ari probe. Haleluya. Amen. Rigasanga imibiri yacu yiteguye gukorera Imana. Sino ifashe ijambo ry'Imana ukarivanga n'ibyaha, winduka ikintu umuntu atamenya icyo ari cyo. Haleluya. Amen. Bagashaka umukristo bakamubura, bagashaka umupagani bakamubura, guhinduka ikintu cyangwa hagati gusa kirwa gitukisha umurimo w'Imana. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ari vino yameneka n'umufuka ugasanga. Amen. Ariko igitambaro gishya wakibura nacyo kindi gishaje kakira. Birasaba ko byombi biba bikoze muri matiyeri imwe, bimeze kimwe, bifite direteri imwe, binganya imyaka. Haleluya. Bana kimwe gishaje ikindi ari gishya. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ubukristo bwo kwizina. Haleluya. Ntabwo Imana ishaka ubukristo buvangwa n'ubupagani. Haleluya. Imana ishaka abakristo bavanga ibyaha no kwera. Haleluya. Ntabwo bibana, ntabwo kimwe cyafata ikindi. Haleluya. Amen. Tugomba kuba bera sino cyangwa tukaba abapagani. Amen. Ntabwo tugomba kuba abakristo bo hagati. Haleluya. Amen. Tugomba kuba abakristo cyangwa se tukaba abapagani. Amen. Kirimo gishya ntiwagitera ku kimwe ushaka. Amen. Haleluya. Ubirebye akanya gato ushobora kubona bifashe bose bifashe, ariko gira ntaguki kimwe kirajya hari ikindi kigiye hari. Kurura gato kimwe kirajya hari ikindi hari. Abakristo tuguje muri iyi minsi ni abakristo bo kwizera, ni abakristo bashaka gukora Imana bakora n'ibyaha, ntabwo abo ngabo Imana bashaka. Amen. Kumvira kuruta ibitabo. Amen. Haleluya. Amen. Bibiliya yawe, amasengesho yawe, ibyo wavuga byose, uko waterana kose mu cyumweru, waba utanga kimwe mu 10, waba utanga amaturo, wica 2 cyangwa 3 cyangwa 1, zero. Haleluya. Tugomba kuba he. Haleluya. Tugomba gutanga imibiri yacu ikaba ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwacu gukwiye mu mwuka. Haleluya. Amen. Mana tugize abami n'abatanga. Haleluya. Tugomba gutanga imibiri yacu. Haleluya. Tugomba niba turabambi kumvira Uwiteka watwimitse. Amen. Tugaca imanza zitabera. Haleluya. Dukoresheje ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Imana achimwe kandi imbaza. Amen. Haleluya. Amen. Imana achimwe kandi imbaza. Ntawatera ikiremo kumwe rushaje, ntawafata vino nshya ngo ayisuke mu mufuka ushaje. Haleluya. Byose bigomba kuba ari bishya. Haleluya. Niyo mpamvu tugomba guhinduka ibyaremwe bishya. Haleluya. Amen. Tugomba kugira umutima mushya. Haleluya. Tugomba kwera. Haleluya. Mu ngeso zacu, mu mivugire yacu, mu myambarire yacu, mu migendere yacu. Haleluya. Tugomba kugira ubukristo bugaragara n'inyuma. Tugomba kugira ubukristo bugaragara n'imbere. Haleluya. Kumvira kuruta ibitabo. Haleluya. Sawuli. Haleluya. Yaza gukora ibyo Uwiteka amubwiye, yari kuguma ku ngoma. Haleluya. Ariko yazanye santima, atangira kuzanamo gutinya abantu. Haleluya. Niba uri umukobwa w'Imana ukaba uri mu kazi, haleluya, shobuja akagusaba ngo muryamane, haleluya, ugomba kumubwira ati mu izina ry'Uwiteka sinshobora kubikora.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ukumvira Imana bakakwirukana, Imana ikagushakira kandi kazi. Amen. Haleluya. Ariko uragenda ugasambana na shobuja, warangiza ukaza mu rusengero ufite akabibira n'agapantaro ukimunyamunya ngo Mana mbabarira, ngo rwose ngo ntabwo ngo nabikoze ngo kubera ko nashakaga akazi, ngo nabikoze rwose kubera ko inzara yari bunyice. Diye Sawuli, uri Sawuli. Haleluya. Imana yaravuze ngo tenda bamareke. Haleluya. Shobuja n'umumareke, fata inkweto mutikure mukubite hasi. Haleluya. Komeza urugendo. Haleluya. Adufashe igihe mu ntambara. Haleluya. Imana nshimwe kandi imbaga. Ngo rwose ngo yaramfashe ngo aransambanya ngo hanyuma se wari wagiye ute kugira ngo gufata gusambana? Haleluya. Hanyuma se kuki utavugije induru? Ngo rwose ngo nabuze uko mbigenza. Iyo uvuze induru ukemera bakaguseka, ariko ntukore icyo cyaha. Amen. Amen. Haleluya. Ugomba gutsemba ukegisiterimina. Haleluya. Mu bintu by'Imana nta mikino irimo. Haleluya. Yosefu yaremeye. Haleluya. Akorwa n'isoni yemera kujya muri prison, azira icyaha atakoze, Uwiteka amukuraho. Haleluya. Ariko abakobwa b'iki gihe arifata akishyira umusore, yarangiza akavuga ngo rwose ngo arafasha arasambaye. Ntacyo wari uricyo, ntaho wari uhagaze, ntabwo wari umukristo, wari umupagani tusempurama wo mu rusengero. Haleluya. Amen. Uri umukristo wavuga uti ndemera urugarungeho mvuze induru nsakuze. Haleluya. Inzirangiye bavuge bati habaye iki, mvuge ntiyaragiye kumfata ku ngufu, bidushaka dushwana. Haleluya. Imana kimwe kandi imbazo. Amen. Nuko tugomba gukora. Haleluya. Amen. Ko rwose ngo nabuze uko mbigenza, ngo banyatse ruswa, ngo ngiye kwaka akazi hariya, ngo utangije ngo ndayimuha, ngo ubwo se ngo nari kubaho ne, ngo kandi nabonaga ko akazi nkagomba, ngo nanjye ngo ntanga ruswa. Bagomba kuvuga uti no. Haleluya. Agiye Uwiteka azanshakira akazi aho kagomba. Ntabwo ngomba gutanga ruswa kubera ko ari icyaha. Haleluya. Ntabwo ngomba gukoza Imana yanjye isoni. Nimba leta ivuga ko ruswa kuyitanga ari icyaha, ntabwo ngomba kwica iryo tegeko. Kandi ruswa yica ubukungu bw'igihugu, yica igihugu. Haleluya. Ntabwo ngomba kubikora. Nzarya duke ariko ndyameka. Haleluya. Biri kuvuga ngo ukora runda. Haleluya. Ngo si kimwe na wa wundi ngo umuntu urundanye ngo ubutunzi bw'amahugu ngo ameze nk'inkware ibundikira amagi itatu. Haleluya. Warangiza ukajya imbere y'abantu ukavuga ngo Uwiteka ngo yampaye akazi, ngo yampaye umugisha, ngo rwose ngo ngaka ngo nishimwe, ugashyira mu gitunga kandi akazi wagaheshejwe na ruswa watanze. Haleluya. Byose ni iki? Haleluya. Hawutera ikiremo ku mwenda ushaka. Haleluya. Wefata iby'Imana ngo ivangavanga n'ubupagani bwawe. Haleluya. Sawuli. Haleluya. yakuwe ku ngoma kubera santima. Haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo gutinya abantu kugusha mu mutego. Sawuli nawe yavuze ngo natinya abantu kuruta kumvira Uwiteka. Haleluya. Nta muntu ugomba kuntera ubwoba. Haleluya. Ngo nkoreshe ijambo ry'Imana tuvuga. Nubwo uri pasiteri. Haleluya. Nubwo uri pasiteri wawe ntazakubwira amafuti ngo uyemere. Nubwo uri diakoni wawe ntazakubwira amafuti ngo uyemere. Ugomba kumubwira ijambo ry'Imana tuvuga. Haleluya. Imana ashimwe kandi imbaho. Amen. Amen. Kumvira kuruta ibitabo. Imana ashimwe kandi imbaho. Amen. Abantu bafite ibyaha bakaza no gusenga. Uri umuyobozi, Imana yagushyize mu buyobozi runaka kugira ngo imanza zitabera, ukaba ari wowe wirirwa winjiza abantu mu maserivisi ubaka za ruswa. Dieto frapera. Haleluya. Imana izagukura kuri uwo mwanya. Imana izagutsemba. Haleluya. Niba yakwimitse kugira umuyobozi runaka, ugomba gutanga ikizamini cy'akazi. Haleluya. Amen. Ntugikopeze umuntu uwo ari we wese. Haleluya. Ugahagarara muri uwo mwanya ugaca imanza zitabera. Haleluya. Ukareba uwagize amanota menshi agatsinda televiziyo ukaba ari ugaha. Utarebye ubwoko bwe, utarebye ko muziranye, utarebye ko ari mwene nyoko. Haleluya. Ugaca imanza zitabera. Amen. Amen.
niko n'abayobozi bagomba kwitwara, niko abantu Imana yashyize mu myanya yo hejuru bagomba gukorera abaturage. Haleluya. Fasha umuntu umuhaye akazi kubera ruswa, haje umuntu uri capable, ufite ubwenge, ufite ubumenyi. Haleluya. Kubera ko ari umukene, kubera ko yubaha Imana, umushubije inyuma, Imana izagukura ku ngoma. Haleluya. Umushubije inyuma, uriye amaboko ye, uciye imanza zitabera, uriye amaboko y'abatindi n'abakene, Imana izagukura kuri uwo mwanya. Haleluya. Nibyo wari uzabeho. Imana yashimwe kandi himbazwe. Amen. Haleluya. Kumvira ko utibita. Amen. Amen. Kaba uri umucamanza, Imana yaraguhaye guca imanza. Haleluya. Warangiza ukarya iby'amaruswa y'abantu, utsindisha abantu, ukarya uca imanza zibera. Haleluya. Imana izagukura kuri ubwo bukomangoma yakira undi. Haleluya. Ugomba guca imanza zitabera n'icyo Imana yagushyiriyeho. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Nimbura umushefu muri serivisi runaka, ugomba kwinjiza abantu mu kazi utagendeye ku marangamutima. Haleluya. Ugendeye kuri capacity, ugendeye kuri intelligence, ugendeye ku bushobozi. Haleluya. Watsinze ukaba ari uhagaze. Amen. Amen. Kumvira kuruta ibitabo. Imana yashimwe kandi himbazwe. Mwaragiza mukaza kundi batira urugo, mumushengerera, mundi batira inzu. Bibiliya yavuze ngo nkura urwo rusaku rw'indirimbo zawe. Haleluya. Amen. Iteka ngo yampaye umugisha, ngo naguze ijipe, ngo nubatse inzu, wakuye mu maruswa, wakuye mu buhemu, wakuye mu mitsi ya rubanda, wakuye mu kunyunyuza abatindi n'abakene. Haleluya. Warangiza ukaza mu rusengero, rwose warurabishije, umeze neza, wumva ko uje kurya ibyawe Imana yaguhaye. Haleluya. Yesa bisawa. Haleluya. Imana izagukura ku ngoma. Haleluya. Imana izakwirukana, Imana izagufurapa. Haleluya. Nous devons exterminer Amalek. Tugomba gutsemba Abamaleki. Haleluya. Tugomba gukura icyaha n'igisa nacyo muri twe. Haleluya. Biri kuvuga ngo mwanga icyaha n'igisa nacyo. Haleluya. Amen. Iby'Imana yanze ntukabyite byiza, iby'Imana yise ko bihumanye ntukabihumanure. Iby'Imana yavuze ko ari bibi ntukabyite byiza. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Imana ishaka iki? Imanza zitabera. Fata Imana, kurikiza ikigambo y'Imana rikubwira. Haleluya. Porti ingaruka byagira zose. Sawuli arangije yirokorera umwami Agagi, aravuga tubona muzanye matekwa rwose Samweli ari bunshime. Hari baravuga uterwa Abamaleki, umwami urangije uramuzana. No, ntabwo yakubwiye ngo ndamuzana amateka, yumvaga ari agakorwa keza akoze ko yamuzanye mateka ari muzima. Oya, Mana avuze tsemba. Nimba bari inshuti simbizi, nta santima zigomba kubaho mu ijambo ry'Imana, nta santima zigomba kubaho mu itorero ry'Imana, nta santima zigomba kubaho mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Kumvira kuruta ibitabo. Amen. Prince uzazana santima, ukazana ibitekerezo bya mu ijambo ry'Imana, uzaba uri mutakaza tondru wa Denise, uzaba uri mutakaza taru wa yote, uzaba uri mutakaza ta prince, utakaza kuba prince. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Kumvira kuruta ibitabo. Ndumva turangije amateraniro yacu, turi abami n'abatari, turi ishyanga ryera, ubwoko bwatoranijwe. Haleluya. Abantu Imana yironyeye kugira ngo bamamaze iki? Ishimwe ry'Uwiteka. Haleluya. Ngo tuba abami n'abatambyi bejejwe mu isi. Haleluya. Erega turaba. Nimba Yesu ari umwami nanjye ni umwami, kuko umwana w'umwami wari umwami. Haleluya. Umwami afite uko yifata. Haleluya. Ntabwo arya ahabonye, ntagenda ahabonye, ntavuga ibyo ashaka, aba ari umwami. Haleluya. Ariyubaha, arirespekta, imanza zitabera. Haleluya. Turi ibikomangoma. Amen. Imana yaratwironyeye. Haleluya. Kugira ngo tubaba. Haleluya. Twinezeze kandi tubabatambyi, tutambe imibiri yacu ibitambo bizima bye bishimwa n'Imana. Imana yashimwe kandi himbazwe. Turasenga.